Na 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 na. Right up. What's poppin', my people? Biza yuza. Yuza biza. Ministre Yamani, Ministre Jackson. Animateur, Directeur, Senateur. Badman wa mbere. Hajyemo Anamika 31. Bimeze bite? 31 nigiye kujyamo kuri Anamika. 31 itangire. 078 55 53 380. Chris Easy Edeni kaba kanyuma dutangire. Kirimbuzi Nation Presence www.iperu.com. Hatagira ucikwa rero, bifurije kugira ibihe byiza aho waba uherereye hose. Njye wumva nitwa Yamani, nitwa Minisitiri Biza Yuza, mbahaye ikaze, reka dutangire. चुप कर ना फट। Cecekaho aho twagarukiye niho dukomereza. सकती है दिखा। Ni gute umukufi uhinduka umukara? Reka ndebe. Umukecuru mukuru avayo, abanza arebe umukufi. Uyu ni umukufi yahawe n'abasekuru, none ngo uhindutse umukara, ntibishoboka, impossible. अरे घर काली पड़ गई। Uzi koko ko uhindutse umukara? Oya. सोना कभी काला नहीं पड़ता। Ntago zahabu ijya ihinduka umukara, ntibishoboka. ये नकली है। Ahubwo uyu mukufi ni fake. Fake ubwo mu Gifaransa ni iki? Ni ukuvuga ngo exactly mu Gifaransa ni exactement, ubwo fake ni fekoma nyine. Mukigishe mugenzi wawe rebe kimwe mudashaka guseka, mwagiye museka, iki ni ikibazo. ए आसा। Asha. भी प्रकाश डाल। Bisobanure rero. ओके हाथ में पोछते पोछते। Sobanura gute umukufe uhindutse umukara, ugahindukira umukara mu biganza by'umukazana wawe? नहीं नहीं। Sobanura. ऐसे कैसे हो सकता है? Ibyo ntabwo bishoboka. जरूर कोई गलत Possible. फहमी हुई हो। अरे ये अमीर लोगों की गलत फहमी। Umva rwose, urujijo mu bakire ni ikintu bihariyeho. खुद ही नकली पोची Ibintu byo kuzana iby'urujijo, kutumva ibintu uko biri, ni ikintu bihariye nk'abakire. भिजवा दी और अब खुद ही तमाशा। Batwoherereje umukufe wa fake, none bari guteza ibibazo. खानदान पे इल्जाम लगाने से पहले अपनी सोच के घर में Umva, ubanza utekereze mbere yuko ubanza ujya gushinja umuryango wanjye ibyaha. हमारे घर में थी तब तक तो असली थी, आपके घर में Umukufe wari muzima, ahubwo wahindutse gute umukara? असली मतलब खालिस असली है। Rwose umukufe wari uwa nyawo, wari original. ना तू ही तो दे के आई थी ना वो। Si we wabahaye umukufe? तो जब ये पोची देने आई थी तो असली है या नकली? None ubwo yazaga gutanga umukufe yigeze avuga ngo Olke diya- yigeze atubwira niba ari original cyangwa ari fake? ऐसा क्यों करेंगी? None se kubera iki Darashana yakora ikintu nk'icyo? Uwahinduye umukufe twe turamuzi kandi arahari. नकली पोची क्यों भिजवाएंगी? Kubera iki yakohereza umukufe wa fake? हमारी इतनी ओछी सोच नहीं है कि होने वाली Ntabwo turi abantu bashobora gukabya gutyo kandi baciriritse ku buryo dushobora gutanga impano y'umukufe wa fake tuwuhereza umukazana wacu. अब ये बताओ। Ibyo mubireke. असली पोची है? Mumbwire, umukufe wa nyawo urihe? Original irihe? ने जो Umukecuru we ni umukufe yahawe n'abakurambere, bamuhereza umukufe we. रानी को पोछी भेजी थी ना, वही हमने पहनाई है। Rwose umukufe mwahaye Rani niwo twamwambitse, ntabwo twigeze tuwuhindura. हमने नकली पोची भेजी थी, हम भी तो ये सोच ही सकते हैं ना कि हमने असली पोची भेजी थी और आपने उसको नकली में बदल दिया, हाँ? अरे आप पूरा Rebe. 5 lakh रुपए की पोची थी Umukufe ufite agaciro k'500,000. इनको लगा होगा कि Ndahamya neza ko mwabuhinduye. किसी को पता नहीं चलेगा ना, ये तो अच्छा हुआ Kubera ko mwari muzi ko ngo nta muntu uri buze kubimenya, murawuhinduranya. कि ये कोल्ड ड्रिंक इनके Ni हाथ byiza ko icyo kunywa gikonje kikumenetse ku kiganza, umupango wanyu ukajya ahagaragara. Nk'aho ibyo bidahagije, mutangiye kuba ari twe mubishinja. Ese kubera iki wavuga gutyo, Mehul? तो ये पोची भेजी ही क्यों? अभी हो गया ना नुकसान, अभी बैठ के मंजीरा बजाओ सारे यहाँ पर। Rebe. अरे हमारी Umukufi urahindutse, ibintu bibaye ibibazo. खान देखो और इनका Reba rwose urwego rwacu nk'umuryango ukize kandi uru rwego rwo hejuru, खानदान देखो। urebe n'urwego rw'abantu baciriritse bari aho ngaho. अरे हेरा Umwe muri bo ni umusinzi, abandi nta kazi bagira. फेरी नहीं करेंगे तो और क्या करेंगे? जवाब दो नहीं तांग भाई। बात तो बराबर है। Bavugisha ukuri wa mwana we. लोगों का भरोसा किया ही नहीं जाता। Buriya abakene ntabwo bakwiye kwizerwa. खोटी बात नहीं करो। Rwose mwe muretse mwivuga ibintu nk'ibyo. हम लोग गरीब जरूर है लेकिन चोर नहीं है। Dushobora kuba turi abakene, ariko ntabwo turi ibisambo. और ही कहानी बता रही है ना भाई। जाने दो ना हितांग भाई। Ariko nanone umukufi uranga wa fake, wowe uravuga ibindi bitandukanye n'ibyo mwe muvuga. क्यों बात को आगे बढ़ाना? Ibyo mubireke, mureke, tureke guteza ibibazo. कोई तो गलत फहमी हुई Ngombe kuba hari ikibazo, और उसके घर वाले hari ikintu kitumvikana, hari ukuntu mwafashe ibintu ukuntu bitari. ऐसा नहीं सकते। Rani n'umuryango we ntabwo bashobora gukora ikintu nk'icyo. Rani yababaye, bari kumusebya. एक सेकेंड, अरे एक दूसरे पर उंगली Murekere aho ngaho gushinjanya ibyaha, पोची के बारे में सोचो। ahubwo mutekereze ku mukufe. देखो भाई, जिसने भी असली पोची ली है, Waba wawutwaye uwo ari we wese, चाप मेरे हाथ nawungarurire, awumpereze. मेरी जबान है। Njyewe rwose ndagusezeranya ko nta muntu n'umwe uri buze kukuvuga. Wowe watwaye umukufe wuzane, nta muntu n'umwe urakuvuga. Rani ari kurira. Umunsi nk'uyu nguyu w'ubukwe bagatangira gusebya umuryango we ngo muri abajura, mwahinduye umukufe. अब इसका Nk'umukobwa amarira yabo aba hafi kandi agahinda ke nawe wakumva. नहीं करेगी। Polisi ntiraza gufata umwanzuro. Police को। Reka duhamagare polisi. Hamagara polisi, polisi bari ibikemura muri make, kubera ko bano bariyizeye, bazi neza ko nta kibi bakoze. Twebwe wahinduye umukufe turamuzi. Agira ubwoba mana, polisi, polisi mana. Umubyeyi arimo ararira, baramusebeje. हमारे यहाँ फैसले ऐसे नहीं Turi abantu bubashywe kandi bafite icyubahiro muri rubanda. होते। Ntabwo ibintu ari gutya bigenda hano. Turi ushaka kuvuga iki? कि इज्जत सिर्फ उनकी होती है जिनके पास Ushaka kuvuga ko abakire ari bo bonyine bakwiriye icyubahiro, bakwiriye kubahwa? बात करना। Promesse Rwanda, buretse gato. कुछ काम Reka tuganire. धंधा करता है कि नहीं? Mehul तो रुकेगा। ए, ओ, उत्सव तुम रुको। Rebe. बात करने दो। तू तो इज्जत की बात ही मत कर, कुछ काम धंधा करता है कि नहीं? Mehul तो रुकेगा। Ese uravuga ku bijyanye n'icyubahiro by'iburayi n'akazi ugira? ए, ओ काका, Va Mehuru, rekera. पे जोर देने से ना दिमाग पे असर पड़ता है, समझा ना? एक मिनट, पहले इज्जत से बात करो, तमीज से, ठीक है? Umva, uvuge kandi ushyiramo icyubahiro, unyubahe, wivuge ibintu nk'ibyo. हम क्यों ऐसा करें? Ntabwo turi abantu nk'abo ngabo bashobora kuza aha ngaha bakiba. Kubera iki twakora ibintu nk'ibyo? क्यों लगा रहा है? अरे जान गए इन लोगों की औकात को आज। हितांग भाई, ये क्या बोल रहे हो आप? अरे अभी तो ताला लगा अपने मुंह पे। ये ओ, Va ucunge ururimi rwawe. लेकिन पोपट को जानते नहीं हो तुम लोग अभी। अरे जान गए इनकी औकात। Barashwana, ibintu bibi ibibazo, baratongana mu bukwe hagati. के लिए बात कर रहा हूँ ना मैं। Ibintu bibi ibibazo, baratongana hafi no kurwana. Umukobwa yarabirebye, mbona ko uyu muryango w'abakire ubasuzuguye. Aka ni agasuzuguro, kandi muri iyi si nta muntu ukunda agasuzuguro. Gusa nanone iyo umuntu agusuzuguye urituriza ukamureka, Imana izakubahisha. Ndangije afata ikiganza mama we. Umuryango w'abakire udusuzugura ngo turi abajura twabibye, ntabwo twabyihanganira. Rani. Rani afashe umugore we, cyangwa se ugiye kuba umugore we. Barabasuzuguye hagati mu bukwe, babashinja kwiba. Ubundi ikintu nk'iki kibaye mwanagikemurira mu gikari, apana kugira ngo abantu bose babote. Rani, ugiye hehe? घर। Ngiye mu rugo. रानी, मेरी बात सुनो, जरूर कुछ Rani, nyumva neza. करता हूँ ना। Rwose iki ni ikintu cy'ikibazo kirangwa aho abantu bafashe ibintu uko bitari, ibintu byose biraza gukemuka. जिन रिश्तों में विश्वास नहीं होता, उन्हें जोड़ने का कोई फायदा नहीं। Nta mpamvu yo kugirana isano n'abantu batakwizera. Mu gihe nta cyizere gihari hagati y'abantu, nta mpamvu yo kuba bagirana isano. भी का नहीं जुड़ सकता। Nta n'isano rishobora kuba hagati y'umukene n'umukire, ntibishoboka. Bano barishima, umukobwa nyine aramutse yanze gukora ubukwe, ibyo bashaka baba babigezeho. Ndi umukene ku bijyanye n'ibyo ntunze, लेकिन अपने स्वाभिमान की अमीर हूँ। ariko nanone ku bijyanye n'icyubahiro nanjye ndi umukire, ndiyubaha muri make. इस रिश्ते को यहीं छोड़ देते हैं। Reka dutandukane. Reka isano ryari rigiye kujya hagati yanjye nawe turitandukanye, reka twitandukanye, umubano wanjye nawe urangirira aha. Umukobwa yabonye ko atajya gushyingirwa mu bantu nk'aba, ntibishoboka. मान गए मम्मी जी को। Mama, bravo, bo bravo. अब तो राजा रानी की शादी Ubonye icyo washakaga. फिर Ubu ngubu Rajana Rani ntibashobora gushyingiranywa. माँ तो महान। Mama, urarenze, urarenze. Yamukuriye isari. Kiritida ibyo yashakaga bigezeho. Umukobwa yafashe umwanzuro, katira umusore. Fashe mama ikiganza. Muri iyi si nta muntu n'umwe ushobora kwihanganira kubona mama we aseba, ndetse aseberezwa imbere y'abantu bakabaye bamwubaha. Bagiye gushyingirana, ni ba mwana, ariko ntabwo bari kububaha. Umukobwa yafashe umwanzuro, arigendera. Rani. Rani, mva, ndakwinginze, mbabarira pe. अच्छा ठीक है, बैठ के बात Reka tuganire, sibyo? जाएगा ना कि कि तुम अमीर हो और Turaza kumenya. Umva, muri abakire, turi abakene. हम गरीब। तुम लोग के लिए गरीबी गुनाह है। Rero ngendeye ku byo mumaze kuvuga, ऐसा नहीं। bisa naho mufata kuba umuntu ari umukene ari icyaha. ऐसा ही Oya, ntabwo ariko kuri. Umva, niko bimeze, niko kuri. एक बात याद रखना, Mwebwe ubukene mubufata nk'icyaha, kandi ibi ngibi ntubyibagirwe. इंसान गरीब या अमीर होने से Ubumuntu buruta ibyo byose bijyanye n'ubukire n'ubukene. पहले इंसान होता है। Ubumuntu nibwo bwa mbere, ubumuntu nicyo kintu kibanza. पापा सही कहते हैं। Papa yari ari mu kuri. बराबरी वालों से ही करना चाहिए, लेकिन यहाँ ना तो बराबरी है और ना ही भरोसा। यहाँ ना तो बराबरी है और ना ही भरोसा। Buriya abantu bagomba kugirana isano, ariko nanone bakabanza kureba ko urwego rwabo ruhwanye. इसलिए अच्छा यही होगा कि इस रिश्ते को यहीं छोड़ देते हैं। Reka dutandukane rero. सोच रही हो ऐसा? तो मैं Varani, wabyumvise nabi, wabifashe nabi. कह रही हूँ। Ibyo nibyo mvuga. हमेशा गलत ही रहेंगे। Buri gihe uzajya umfata ko ndi mu makosa. तुम पैसे Nta वालों na rimwe uzajya ubona ko ndi mu kuri, की सोच यही होती है। kubera ko ni gutya abakire mubibona. तो क्या है ना, Ni gutya mwumva ibintu, niko mubibona. ये रिश्ता नहीं हो पाएगा। Ntabwo njye nawe bishoboka ko twagirana isano. Umubano wanjye hagati yanjye nawe ntabwo ushoboka. चल। Ndebe mama, tugende. Umukobwa yafashe mama we, vana mama we mu basuzuguzi. Ataragenda, Asha aritambika. Asha ntabwo uyu mukobwa yamucika, kubera ko Promesse Rwanda yamwemereye miliyoni 5, kandi arashaka gushyingira umwana w'umukobwa w'umukire kugira ngo azabone uburenganzira bwe muri uyu muryango. Abantu bamusuzugura, bamukoresha nk'ipunda, birangire. गुनहगार तुम नहीं, Ntabwo ari wowe nyir'icyaha, मैं हूँ। ahubwo ni njye wakoze icyaha. Urebe. मैंने ही वो नकली पोची तुम्हारे पास Ni njye wohereje umukufe wa fake. Urebe, Asha yemera icyaha, kandi turabizi si we wabikoze. Yarangije, eh? Barumirwa. Ati: "Ni njye wohereje umukufe wa fake." Bahise Anamika ni 0785332008. Kirimbuzi Nation Presents, mu majwi n'amashusho meza. Yumva, nitwa Minisitiri Yamani. Hey. झूठ क्यों बोल रही? Kubera iki Asha ari kubeshya? करना क्या चाहती? Arashaka iki? Agamije iki? बहुत बड़ी गलती। Rwose nakoze ikosa rikomeye. वृंदा बहन, Vindra, मेरी गलती की वजह से ये रिश्ता मत तोड़। ndakwinginze, witandukanya aba bana bacu kubera amakosa yanjye. हाय हाय आशा। Mana yanjye, Asha yigira imbere n'ikibata. तो मेरा दिल तो अपनी जगह से खिसक जाएगा। Za hakuno. जरा ठीक से बता, क्या हुआ है? None se wadusobanurira neza ukuntu byagenze? Tubwire. क्यों क्या आशा बहन? Kubera iki wakoze ibintu nk'ibi, Asha? था। Ese ntabwo twizera? Asha, Asha, असली रिश्ते को बचाने के लिए कहीं नकली झूठ तो ese urimo urabeshya kugira ngo bano bombi badatandukana nyine, usa nawe utabara isano rigiye kujya hagati yabo cyangwa umubano wabo? बोल रही ना पप्पा। Arabeshya papa. Shooting shirting की दुकान है तुम्हारी? Mufite rwose iduka rya shooting and shirting? सच या झूठ पकड़ने की है? Ese niwo mwitoreje kumenya ababeshyi? बात कर रहा हूँ, हाँ? Mva, ndimo ndavugana na data, witerana amagambo nanjye iza kuntonganya. मेरे से बात करना। अरे, तू बात करने के लायक ही नहीं हो, हाँ? हैं? ये तुम्हारे पैसों के महल से बाहर निकल, फिर पता चलेगा। Sohoka mu nzu, nibwo uraza kumenya ko abantu bose bagira agaciro, umenya agaciro k'abantu bose. Sohoka iwanyu se. Byari banki ukiri wabishonda umukara. Barongera barashwana, kandi nagira icyo mvuga nyuma yo kurwana nk'injangwe n'imbwa, ngira icyo mvuga, rebe. बहन, ये जो इल्जाम तुम अपने सर पर ले रही हो, उसका कोई सर पैर Asha, ibi ibyaha byose urimo kubyishyiraho. है तो हमें भी समझाओ। Si urumva byumvikana? Rebe. मोटा भाई, मैं डर गई थी Gunawanti, nari mfite ubwoba. का कि हम पैसों Nibwo के लालच में आकर आपका दिया और शगुन बेच देंगे। Wumvaga ko umururumba uzatuma नहीं नहीं tugurisha impano mwaduhaye. Oya. तुम पर पूरा भरोसा है। Rwose ndakwizera cyane, ufitiye icyizere cyuzuye. जिस जगह आप लोग रहते हो, Ariko nyine वहाँ के लोगों पर ntabwo nizera abaturanyi banyu hariya mutuye muri Gahanga. Abantu muba muturanye simbizera. सगा संबंधी Nyine nibazaga nti कोई पहचान वाला byagenda bite nyine umwe mu majyamuryango banyu देखता cyangwa se uwo muturanye, umuturanyi wanyu और उस aramutse amenye iby'umukufe और वो चोरी कर लेता, yarangiza akawiba. अब भी चोर तो आप लोग ही कहलाते ना। Rwose umuryango wanyu niwo wari buzashinjwe kwiba, ugashinjwa ubujura kandi atari mwe mwawibye. Mve. वृंदा बहन, Vindra, बस यही सब सोच के rwose noheje umukufe wa fake कि आप लोगों की इज्जत को कोई दाग ना लगे, मैंने नकली पोची भिजवा दी थी। Kugira ngo mutazaseba. और ये सोचा था कि जब रानी घर आएगी ना, तो उसके हाथ में रख दूं। Rwose numvaga ko Rani namara kuza hano iwacu mu rugo amaze gushyingirwa, umukufe wa original nzawumuhereza. बहन, Vindra, मेरा तरीका गलत हो सकता nshobora kuba nakoresheje wenda uburyo butari bwo, है, गलत नहीं था। Ariko nari ngamije icyiza. ऐसी बात थी Icyo yari agamije cyari cyiza nubwo yakoresheje uburyo butari bwo. माँ बता तो देती। Wakabaye watubwiye mama Raja. जब चीजें सामने आने लगी, इल्जाम Iyo ibintu bitangiye gusobanuka, मैं डर ni गई। nabwo abantu batangiye gutungana intoki. Rero nagize ubwoba. क्या कहेंगे, Nari mfite ubwoba bw'icyo Gunawanti ari buze kubikoraho nyuma yo kubimenya. सोचेंगे, लेकिन बात जब रिश्ता टूटने पर आई, Ariko nyine ubwo nabonaga ibibazo bije, mbona ubukwe bugiye guhagarara, ubukwe bugiye gupfa, सच्चाई बतानी पड़ी। Nagombaga guhita mvuga ukuri. Rebe. देर से ही सही लेकिन सच तो आशा बेन, Nyam. देर से ही सही Asha, buriya guhera nibyo bibi, ariko gutinda nta kibazo kibirimo. सच तो Muri make ushobora gutinda gukora ikintu nta kibazo, ariko kutagikora nicyo kibi. सामने आ गया। Umaze kutubwira ukuri, हमारे सर से बोझ उतर गया। Mummy, ये तो ubu ngubu ntabwo duhangayitse mama. Uretse wa mwana we wivuga wivuga, abagabo barabuze. Uzi kugira ngo mbone so byarangoye. Wivuga rero utitesha umugabo nk'uyu nguyu w'umukire. Rwose mwese mbasabye imbabazi mu cyimbo cya buri umwe. अंदर चलिए, आगे का function पूरा। Ndabinginze nimwinjire dusoze ibyo twari turimo, soze umuhango bari barimo. Tension में। Rebe, abandi barikubita bacaho. Asha akemuye ikibazo. लोग अंदर। Rwose ndabinginze nimwinjire. Rebe, umudamu w'umuhanga kandi. चल बेटा। Tugende mwana we, utazitesha umugabo w'umukire ufite disipurine, umugabo muremure w'igikara umeze nka Yamani. Ngiye barantomboye, urumva, muremure w'igikara ufite amafaranga w'umuhitinzi ah. ज्वालामुखी पे पांच Wawe kontorora umujinya wawe. सांसें Humeka, ugende uhumeka, uhumeka. खींच के अपने आप को ठंडा कर। Witurishe wowe ubwawe. आप अपनी सांसें अंदर बाहर Genda uba ari wowe uhumeka. अंदर वाली Guhumeka winjiza umwuka wongera uwugarura nkaho uri gukora akazi, genda uba ari wowe ubikora. गिरती दाब बाजी पलट। Ntabwo ndi buze gutuma ibintu biduhindukiriraho. Reka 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 reka. Asha, असली वाली पोची कहाँ है? None se umukufe wa nyawo uri hehe? Karabaye ko uvuze ko umukufe ngo ari wowe ngo watanze uwa fake, umukufe wa nyawo uri hehe? Ikibazo gikomeye cyane. Yaramaze gukemura ibintu, ndavayo ahita abisubiza ibubisi. Abisubije ibubisi baba bahanganye. Reba filime kandi koko nimba umukufe wawubitse uri hehe, yigira imbere. साथ में रख के काम कर। Rwose koresha uko ushoboye kose. जल्दी से असली पोची लाके Ugire vuba hanyuma uzane umukufe wa nyawo. में सच आ जाए। Rwose abantu bose aha ngaha bahita bamenya ukuri. Aramuseka, urawukura ese? की बात बराबर है। Kiritida aravuga ukuri. Asha, Asha, पोची कहाँ है? Umukufe wa nyawo uri hehe? Original iri he? Original, ariko mwamubona ntari original. Ikibazo gikomeye, umukufe arawukura he? पोची तो मेरी Umukufe urabitse, uratekanye mu kabati kanjye. Asha arawukura he? Niko umugore avuga mu mutima. और कैसे बचाएगी राजुड़ा का रिश्ता? Ni gute araza kurinda ko ubukwe bw'umwana we buhagarara cyangwa se bupfa? Arabigenza ate? Kivugavuga, akivugavuga, ndavanayo umukufe wa original. Original ayivanayo. Banzi bakose bibaza ngo uko uri buze kubigenza, bibaza ngo uko uraza kubigenza, ngo uko biraza kugenda, babona zikumiyeho. Tuvanayo nawe akantu ka mbere, ukabanza ukabacecekesha. Wabibonye wa mugore we, wa mugore we yavanye original, ntabwo mbizi ngo ayikuye he, ndetse ntabwo tuzi ngo byagenze bite. Original arayifite. ये रही असली पोची। Umukufe original nguyu. Cyari kuba ari ikibazo iyo aza kuwubura. Arawubona undi arangije. और इस भैंस कंकास की गाड़ी। Rero ibi ngibi ikibazo reka tugisoreze aha. हैं? Reka dukomeze umuhango twari turimo. Fata umukufe original. Ni Gunawanti aba yigize nk'aho wamushyigikiye, yiyerurutsa, ariko nawe aba ari kumwe n'umugore we. Raja, ngwino hano sha. हमारा खानदानी पोची जल्दी। Umukufi hakuno rwose bahawe n'abagenda uhererekanywa kuva na kera mu bisekuru byabo. जल्दी कर, जल्दी कर। Nka wambika umugore we, wambika umugore wawe sha. Ubwo bavugana ni nyine yarangije igira imbere. Wambonye se, wambonye shawe? इस चापली चोच के पास असली पोची। Uyu mukufe asha yawugezeho ate? हर बार तुम्हारी बाजी पे राजी नहीं होगा मोटा भाभी। Kiritida, ntabwo Imana izigera ikomeza kwemera ko iteka imipango yawe igerwaho. दीजिए ना। Sasa reka bakwereke byagenze bite, habaye iki. अरे ले लेना। Yaraje Rani के ubona rwose umunsi umukobwa ajyana umukufe, Darashana ajyana umukufe, yarabibonye ko umugore yari awufite. यहाँ सो रही है। Yanamusanze mu cyumba asa n'adatuje, yitsimbatsimba, abeshya ngo araryamye, ngo arananiwe. है क्या ये तकिया क्यों लेके जा रहा है? Uwo munsi yarabonye umusego yari aryamyeho wambura abantu, ababuza kugenda mu buryo butumvikana. Ibyo byose yarabibonye, yahise abikeka, yahise abikeka. Sasa mu kanya ubwo ibibazo byakomeraga bikomeye, mukufu ubuze, undi yakomeje hakurya, yahise yibeta aza hakuno, mbona ubukwe bw'umwana we bugiye gupfa kubera umukufe. Aza hakuno, aza mu rusengero, apfukama imbere y'Imana. क्या हो रहा है श्रीनाथ महाराज? Nyagasani, n'ibiki bijya mbere? इतने अरमानों के साथ मैंने अपने राजा की शादी Nateguye ubukwe bw'umwana wanjye mfite ibyiringiro bihambaye. से बस देखते ही रहेंगे। Ese ugiye kwicara urebere nta kintu ukora? मेरे राजा की शादी। Nyagasani, ndakwinginze, ntiwemere ko ubukwe bw'umwana wanjye buhagarara. Ndagusabye, ndakwinginze. लाती हूँ मैं, मेरे राजा की Yaje hakuno aza gutakambira Imana. शादी बचा लीजिए। Ndakwinginze, ntiwemere ko ubukwe bw'umwana wanjye buhagarara, ntutume ubukwe bw'umwana wanjye buhagarara. Yaje hakuno aririra Imana. Kumbe umukufe wari uri hejuru, ntabwo wamenya ngo wahageze ute. Arimo asenga Imana, umukufe wahanutse, umukufe wahanutse wikubita mu mwitero we cyangwa se mu mukenyero. Umukufe original arawubona. Mwa bantu mwe, Imana irakora, Imana iri hejuru ya byose, byose, byose. Yagiye gusenga atiriwe ajya no gushakisha umukufe, umukufe umwisangira ahari. Nta kintu kidashoboka imbere y'Imana. Ibibazo byose waba urimo, jya usenga. अपना हाथ दो ना। Zana ikiganza cyawe. नहीं राजा। Oya Raja. मैं ये नहीं पहनूंगी। Uwo mukufe ntabwo nawambara. Arabyanga. Uyu mukufe umaze guteza ibibazo, bababeshyera ngo bawibye, bawuhinduye, ntabwo yawambara. Ndakwinginze, bivuga gutyo, akira umukufe wambare rebe. रानी बेटा। Asha बहन ने अभी गलती मान ली है। Rani Asha nyokobukwe yemeye ikosa rye खत्म हो गई। Kandi ikibazo cyarangiye. पहन लो। Ambara umukufe, Rani mwana wanjye, ambara umukufe. Rebe bahise Anami kanjye wumva nitwa Yamani, nitwa Biza Yuza Minisitiri Jackson. Bibutsa ko ni Kirimbuzi Nation Presence mu majwi n'amashusho meza, 0785332008. Wandika w3.kwipero.com ukabona filime. Zanye ikiganza wamwambika umukufe. Yari agiye kubyanga ariko ntabwo yasuzugura abakuru. Usibye ko hari abakuru baba bakwiriye no kwihorerwa, umuntu mukuru rwose ukamureba yewe. Rebe bambitse umukufe. की तरफ से फिर से Bose reka nongere mbasabe imbabazi. नहीं बेटा। Mwese mbasabe imbabazi mu cyimbo cya mama, ndetse mu izina rya mama mbasabe imbabazi. हो गया सो हो गया। Raja, reka tureke ibyarangiye birangire. शादी के बारे में Ahubwo reka twese dupange ubukwe cyangwa se dusubire muri mood y'ubukwe. Bano barasebye. राजा, मैंने सबके सम्मान के लिए ये पुची पहन Uyu mukufi wambaye kubw'icyubahiro cy'abantu bose bari hano, cyangwa se kubw'icyubahiro cya buri umwe, ariko मैं इतनी महंगी चीज घर नहीं लेकर जाऊंगी। Ntabwo natwara impano ihambaye kandi ihenze mu rugo. Impano nk'iyi ihenze sindi wijyane mu rugo. Yarishima mana nawundekera. Ndangije ni ukuvuga ngo awambaye iby'umuhango mu magambo make, ariko ntabwo yawugumana. Eh? She can't digest it. Sawa, urakoze. Rebe, she can't digest it. Rani. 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 Rani, umukobwa umukufi yarawubasubije. N'uwo mukufi wari uteje ibibazo yarawubasubije. Iyi ni 31 cyangwa se 31 tureba. से समझाती हूँ। Reka njye mu rugo ngende musobanurire ntume yumva. Umukobwa yarigendeye, abonye ko byanga byakunda n'ubundi gushyingirwa muri uyu muryango bisa no guhatiriza. Uwo akatareshya ntaramukanya. Sasa hakuno uyu baramutsinze, ibyacu ntibitinda. इतना कह रहा हूँ मम्मी कि कम से कम मुझे बता तो देते। Mama, icyo mvuga ni uko rwose wakabaye watubwiye. होती कितना बुरा लगा उनको सिर्फ Ntabwo bakabaye rwose basebeye hano. हमारी गलती की वजह से। Amakosa yacu agombe kuba yabababaje cyane. Rebe ikosa bakoze ryabababaje cyane. Nashonje ariko ahari reka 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 reka, ntabwo nabyemera. Rani. Rani, umukobwa yababaye shawu, yasebye, yababaye. जानती हूँ जो हुआ वो अच्छा नहीं हुआ। Mwana wanjye, ndabizi ko ibyabaye bitari byo. लेकिन बेटा, Ariko mwana wanjye, तू भी तो वहां से निकल आई, ये भी तो तूने अच्छा wahise ugenda, बेटा, nacyo ntabwo ari ikintu cyiza wakoze. नए लोग हैं, नए रिश्ते हैं। Rani, ndabizi ko ibintu utarabimenyera byose ni bishya kuri wowe, में समझने में ndetse bizagufata igihe kugira ngo rwose ibintu bijye mu buryo, ibintu bimenyere. Reka ngire icyo nkubwira, mwana wanjye. एक बार इंसान ने अपनी गलती मान ली ना, Iyo umuntu yemeye ikosa rye, ntabwo riba rikiri ikosa, सीख बन जाती है। Riba ryabaye isomo. तू भी समझने Kuvuga की ngo iyo umuntu yemeye ikosa aryigiramo bikarangira. कोशिश करना। Rani, gerageza kumva. समझ। Mama, nawe ugomba kumva. बहुत अलग है हमसे। Imiryango yombi uko ari ibiri iratandukanye. कुछ हो गया, पता नहीं। Reba byinshi bimaze kuba mbere y'uko dushyingiranwa, mbere y'uko mariage iba. शादी के बाद Ese ni gute nzaba hariya hantu nyuma ya mariage? और आज सिर्फ ना रानी और उसके परिवार की ही नहीं। Ntabwo ari Rani gusa, ahubwo n'umuryango we wose. बेइज्जती हुई है। Uncle na aunty bose basebye. ये सब करने की अभी शादी टूट Mama, mpamvu ki ibi byose wari ukeneye gukora ibi byose? जाती तो बोलो कुछ। आज मेरा राजा मुझसे नाराज Byari kugenda bite buriya ubukwe bupfa, mama? हो गया है। Raja yandakariye. मोटा भाभी की वजह से। Kandi ibi byose ni Kiritida wabikoze. Ndamwigisha isomo. He! Mama arahaguruka, ndamwigisha isomo uriya mukaritasi kazi. के बाद उन लोगों ने साबित कर दिया Mama, nyuma y'ibi byose byabaye, और उनमें बहुत फर्क। Byagaragaje neza ko imiryango yombi itandukanye cyane, Rani. रिश्तेदारी में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे तो हो ही जाता है बेटा। तुझे याद है वो सोनल की शादी में कितना बड़ा हंगामा? Urabizi ubu rwose ibibazo byabaye mu bukwe bwa Sonal. सोने की चेन चोरी हो गई थी। Umukufi wa zahabu waribwe. चली गई थी। फिर दोनों ने आमने सामने बैठकर सुलह कर ली। Nyuma ikibazo kiza gukemuka. अब देखो सोनल कितनी खुश है। None rero uburyo rwose Sonal yishimye. मैं समझती हूँ Mama, ntabwo umva, ndabyumva. कि सामने अपने घर वालों की गलती मान ली है। Raja yemeye ikosa ry'umuryango we imbere y'abantu bose. ने हाथ जोड़कर माफ। Arangije anagusaba imbabazi. और क्या चाहिए बेटा? None se ikindi ushaka ni iki, mwana we? कर रानी। Basi tekereza kuri Raja. दा सिर्फ नाम का राजा नहीं, Raja बल्कि दिल का भी। Raja ni umuntu ufite umutima mwiza cyane. बेटा, तू बस अपने और Mwana wanjye, tekereza kuri Raja, nawe ubwawe witekerezeho, ufate umwanzuro uhubutse. Tekereza kuri Raja, nawe witekerezeho. Ese birashoboka ko aba bombi babana? Kubera ko imiryango iratandukanye, bamwe ni abakire, abandi ntago bifashije. Ikindi kandi, mu muryango w'abakire cyangwa se umuryango w'umuhungu harimo abatifuza ko ubukwe buba. Biragenda bite? Biraherera he? Yumvaga nitwa Yamani, nitwa Minisitiri, ndaje dukomeze.